na hahandi ujya wumva ngo barakomeye, nta muntu utagira intege nke, nta muntu utagira amarangamutima, yaba ari umugabo yaba ari umugore, buri wese aba afite intege nke. Ese wari uzi ko hari abagabo benshi binjira mu rukundo batekereza ko basobanukiwe abagore, nyamara nyuma bakisanga umubano wabo usa nk'uwavunitse, utazi uko byagenze, usa nk'aho wangiritse, bakagenda babeshyera abantu bamwe ati hari ukuntu byagenze, hari ukuntu bamunyangishije, nyamara atazi uko bimeze, ukisanga batazi impamvu ya byose. Hari ibintu byinshi rero abagore bakenera ariko ntibahite babivuga ako kanya, cyangwa se ntibahite babigaragaza ako kanya. Iyo umugabo rero abimenye bishobora kumufasha kubaha cyangwa se kubaka umubano wawe n'umugore mwashakanye cyangwa se n'uwo mubana, ishingiye ku bwamamare cyangwa se ku mibanire yawe n'uwo mugore, mu kwizerana no kuba mwumvikana neza. Uyu munsi rero tugiye kubabwira ibintu bigera mu icumi bishobora kukwereka ko umugore nawe hari aho agira intege nke, kandi ko hari aho ushobora kugira ibyo uhindura mu myitwarire yawe, ukabasha kuba nawe hari ibyo ushobora kuba wamuhinduriraho cyangwa se akaba yahinduka. Niba gufata nabi, niba gufata neza, ugasanga umukoreye ibintu byiza bihise bimuhindura, wa wundi ubona akaze, wa wundi ubona akareshe, ugasanga bimubanye byiza kurushaho. Uyu munsi rero nibyo tugiye kuba twaganira, kubwire iri banga abantu benshi batabasha kuba basobanukirwa. Reka uyu munsi rero dutangire, kubera ko turebere hamwe ibintu ko ari 10 bikunze kugira uruhare runini mu mibanire n'abantu, nawe ubashe kumenya umuntu uri kumwe nawe, waba uri umukobwa, waba uri umuhungu, waba uri umusore, waba ugiye kubaka. Ni ibintu bishobora kuba byagufasha kandi bikaba byakugeza kure. Komeza rero urebe iyi video kugeza ku musozo, bityo kubera ko ndabizi neza icyanyuma gishobora kuza kugutungura. Ingingo ya 7 n'iya 10 ni ibintu bikunda kubaho cyane, bishobora kuba byagutungura. Icyo ngusaba, ntucike n'iyi video cyangwa se ntugire ahantu na hato usimbuka, kubera ko usimbuka biri buze kuba ntabwo urabasha kuba wagira ibyo usobanukirwa hano muri video tugiye kuba twarebera hamwe. Umubano wawe ni ingenzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi wowe ushobora kuba bifitiye akamaro. Niba uri mushya rero hano kuri iyi channel, ukanda subscribe, ufungura inzogera, hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano. Noneho rero reka dutangire. Ikintu cya mbere umugore aba akeneye mu buzima bwe, aba akeneye kumva, cyangwa se umukobwa, igitsina gore kiba gikeneye kumva. Hahandi azakubwira ikibazo ukabasha kuba wamutegera amatwi, aho ngaho uzaba wamushoboye. Ikintu cya mbere rero ni kimwe abantu benshi bakunda kwirengagiza, kandi buri muntu wese yifuza kumva, cyangwa se wifuza ko igihe akubwira ikintu ugomba kuba wamutegera amatwi. Niko biba bimeze. Hari igihe rero umugore aba akubwiye ikibazo kugira ngo uhite ugishakira igisubizo, ahubwo aba ashaka ko kugira ngo umutege amatwi, kugira ngo amere neza cyangwa se yumve ko umwubashye. Wenda nk'urugero naguha, iyo uvuye ku kazi unaniwe, akakubwira ibyamubayeho cyangwa se uko yiriwe, ushobora guhita umuca mu ijambo aho kugira ngo uhite umusubiza. Niko abagabo benshi bateye, niko abagabo benshi bameze, bakunda gukoresha ibi bintu. Ugasanga umugore atangiye kukubwira ikintu, uhise umuha igisubizo utaramutegera amatwi. Hari igihe badashaka kugira ngo uhite umuha icyo gisubizo, bashaka kugira ngo ubanze umwumve, cyangwa se ukamubwira uti reka ibyo bintu bishobora kukubabaza anytime. Igihe agusabye nk'uyu mwanya, uje ugerageza umuhereza. Ariko iyo umuteze amatwi ukamureka akakubwira, kuvugisha ibyo yumva bimuremereye, ibyo yumva ashaka kukwereka, bishobora kumufasha, bishobora kumuhindurira imyitwarire ye, akabona yuko nawe umwubashye, agatangira kuba yagufata neza. Icya kabiri, gukenera gushima. Umugore wese iyo yakoze ikintu niyo kaba gato, ugatangira ukamushima, ukamwereka ko
yakoze neza, ni ibintu bimufasha kandi ni ibintu yitaho, ni ibintu bimunezeza. Amagambo meza ashobora kugira agaciro gakomeye ko kumubwira uwo mukundana, akabasha kuba nawe wamuhindurira umunsi, uwo munsi akisanga yishimye cyane. Kandi ntabwo bisaba ikiguzi kumushimira cyangwa se kumubwira yuko ameze neza, cyangwa se ukamushimira ku byo yaba yakoze niwe yaba yagutekeye, ukamubwira ukoze ibintu bishimishije, ukoze ibintu byiza bishobora kumwongerera icyizere no kumwereka ko umuba hafi kandi ko umuha agaciro. Rero niba ushaka kuba wamushimisha cyangwa se kumuhindura, niba ushima umuntu igihe cyose ko yakoze neza, ni byiza kandi bituma ahorana icyizere kandi akarusho akagushyira mu ba mbere. Reka twigire ku ingingo ya gatatu, gutinya kwirengagizwa. Buriya umugore cyangwa se igitsina gore banga umuntu ubirengagiza kubera ko wamubonye, kubera ko utamubonye, kwereka yuko nta gaciro afite. Usibye ko no mu bagabo hari aho bamwe na bamwe batabikunda, hariho na bamwe babona yuko iyo umwirengagije bibabaza, ariko abagabo ntabwo bakunda kubyegereza umutima. Hari abantu rero bumva baharanira ko ushobora kuba utabaca amazi. Iyo bumva birengagijwe bibagiraho ingaruka cyangwa se bibafata nabi kandi bikaba byabakomeretsa. Iyo utinda gusubiza nk'ubutumwa bwe cyangwa se kumara iminsi utamuvugisha nta mpamvu isobanutse uramuhereza, ashobora kwibaza niba umwitayeho koko. Ugasanga niyo mpamvu kuganira no gusobanurira umukunzi wawe cyangwa se mugenzi wawe aba ari iby'ingenzi cyane. Kane rero, ukenera ko umutekano ntabwo ari amafaranga gusa, oya, ntabwo ari ukumuha ibyo ubona, kumwambika neza, ni kumva ko kumwizera, kumwereka yuko umwizera, kumwereka ko umufiteho intego imwe kandi ko ejo hazaza afite icyerekezo. Iyo umuntu yumva atekanye mu mutima, afite amahoro, biramufasha kugira ngo abone umutuzo muri we, birushaho gutuma agenda nawe yitaho cyangwa se kugenda yisobanukirwa gake na gake. Gatanu rero, ukenera kubahwa, cyane cyane ukenera kubahwa. Nta muntu udakunda icyubahiro, nibyo cyane cyane nk'abagabo bakunda kubahwa, ariko n'abagore iyo umwubashye mu gihe abandi bamuca amazi yo ukamwubaha, ibi ngibi abyegereza umutima cyane. Kubaha uwo mukundana ni ingenzi cyane. Utamusebereje imbere ya bagenzi bawe, utamusebya ni mu nshuti ze, cyangwa se ukamuvugisha nabi mu ruhame, ibi ngibi bishobora kuba yakwanga urunuka, bishobora kumubabaza cyane. Ariko iyo umuba hafi ukamuha icyubahiro akwiye, haba mu rugo haba hanze, nubwo byaba gake cyane, ukamwereka urukundo, rurushaho gukomera. Gatandatu, ukenera igihe mumarana. Nubwo impano ari ingenzi, ari igihe cyiza mumarana nicyo gikomeye, ariko umubano, kuganira, mugatemberana hamwe cyangwa gusangira, bishobora gutuma mwongera kwegerana cyane. Bishobora kumwereka yuko umukiriye bugufi kandi ushaka ubwiyunge. Bishobora kugira akamaro gakomeye mu buzima bwawe n'ubwe. Karindwi rero, gukenera ubufatanye mu bibazo. Nta muntu ukunda umuntu umutererana mu bibazo, ibyo ngibyo murabizi. Nawe ari wowe ukurikirana iyi video, iyo umuntu aguteranya mu kibazo, kukikuramo ukabona kirakomeye, igihe ubivuriyemo, wa muntu usanga waramurakarariye. Umubano mwiza rero, ibyemezo bifatwa habanje kuganirwa. Iyo habaye ikibazo, ni byiza kuganira kuri buri wese, cyangwa se akavuga ikimubangamiye, agatanga igitekerezo cye mu gushaka igisubizo mufatanyije. Ibi byubaka icyizere no kubahana. Karindwi rero, ukenera kwizerwa.
iyo umugore umwereka yuko utamwizeye cyangwa se igitsina gore iyo ukunda kumwereka yuko utamwizeye bigira ingaruka. Kwizera ni inkingi y'umubano ukomeye cyane. Kubeshya cyangwa se guhisha amakuru y'ingenzi bishobora gusenya icyizere yaragufitiye, ariko kuvugisha ukuri no kuba inyangamugayo bituma urukundo rwawe rurushaho gukomera cyane. Twihuze cyane reka twigire ku ngingo ya 9. Gukenera gushyingirwa. Iyo umukunda cyangwa se iyo mukundana afite icyerekezo kizima cyangwa se yitonda waramuhisemo, cyangwa ukamukorera ikintu gikomeye ukamugenda umubwira nk'amarangamutima amutera imbaraga, ashobora kumufasha cyane. Hari igihe ijambo rimwe ryiza rimuhindurira uwo munsi wose akirirwa anezerewe. Icya cyuma nacyo cya nyuma tugiye kuba twasozerezaho rero nababwiye, gukenera ubusabane bushingiye mu kwizerana. Sinzi niba kino kintu mwari mubizi. Gukenera ubusabane bishingiye mu kuba wakwizerana. Abantu benshi rero kubahana, kuganira no kwizerana nibyo bituma umubano ukomeye urushaho gukomera cyane, akumva yuko umuri hafi, mwisanzuye kandi mwizeranye. Biroroha cyane gukemura ibibazo n'amakimbirane mufite iyo mwizerana cyangwa mwisanzuranaho, kuko ntacyaguhisha nawe ntacu ushobora kuba wamuhisha. Ni ibintu byiza by'agaciro iyo mwizerana, aba ari ibintu byiza. Tugana ku musozo rero, ngizi ingingo 10 twifuje kubagezaho uyu munsi. Niba hari ikintu cyagiye kiragufasha cyangwa se cyagufasha muri iyi video, urabishyira hasi muri comment. Ntibuke kuba warayikinga iyi video. Twibuke ko rero abantu bose batandukanye, bityo ibi si amategeko, ahubwo ni uburyo bwiza kugira ngo niba ari ugutandukira, gerageza ukebuke. Ahubwo ni ibintu bikunze kugaragara mu mibanire kandi bishobora gufasha abantu urukundo rwabo rukabasha kuba rwakomera. Hano twubaka urukundo, ntabwo dusenya urukundo. Ni iyihe ngingo ishobora kuba wumvishe weho ushobora kuba wagenderaho? Utubwire hasi muri comment. Reka duhure mu zindi video. Bye bye, turabakunda cyane. Tubagiye kugenda utayilakinze iyi video.